كل بكتيريا في الدمرانيه الغانيره قال كي بتشي ما عمري دي بوسه او ماشي في دي ما بعد كده دي دي بقول بمر في جنان عليه ناو بوغا يوكو يوكي شاتك يا بوزاتي زوي في الدمرانيه الغانيره في كيس كده تقول تاوي لو دي بورا بوم بقول مر في جنان عليه ناو ما دي كده دي ما ما يفري دي جي ان دي يفري زان دي هاو تو بمقول دي بو كوزاو دي بو ورا Thank you.
akazana ishoka wano watumishoka akazana isuko watumigiti akazana ibuye uko ari muzanye nawe arare mukubita ikintu cyo ngo zigize cyo ngo ngo uko umuntu pari yaza ko kugira na ngo umucanye na urutinzanira iyo se bitize ko muze mu mugwa agahita afata koriki arabukira niko byagenze ku munara wa ki umunara wa Babeli byabirarangiye imbaraga zabo zikoze iki ziba zirarangiye baratatana muri bantu abari kuvuga English umuhanda gumwe ari kuvuga ba French umuhanda gumwe icyara umuhanda gumwe bige abumvikanaga niyo bakoraga iki bagendana rero bigeze aho ngaho imbaraga zabo zimiye kwa busa ibyo bikoze iki ibyabo birarangira rero kujya bazi gusoma ikinyarwanda neza bansomere mu hano mu mutangiriro igice cy'umurongo wa 49 mwumve ko biratubwira itangiriro igice cy'umurongo wa 49 ari kuvuga ngo iki noneho bigeze aho ngaho muri iki gihe cyo turimo natwe
imana yanze ko baharika izina ryayo ariko na satani nayo iriga imana ikavuga kuti nanje abari kuba umurimo w'imana reka nanje ngende mbakore iki yende mbashimi n'imizi ko zitandukanye indimi zitandukanye zigenda gute suko bwo Swahili English na wa French ahubwo ni ukuvuga yuko tura ingambo yacu sibyo kuvugana nawe kuvuga bagenzi bacu hirya no hino noneho narunaka yaje kuryumva nawe akumva yuko wakoze iki wamuvuze nawe satana tuyomiye niyo indimi mbi ariyo mvugo mbi kugira ngo natwe dusenye umurimo w'iki dusenye umurimo w'imana kuko uko basenye Babeli bivuze yuko ntabwo byashimishije satani kuko aba ari abakozi banjye ba satani bivuze yuko tugomba gukora umurimo w'imana dushyize hamwe ururimi rumwe namwe ari kuvuga French dufite uburyo bwo tutaranziretinganaga ukanyumva nanjye kakumva kuvuga ururimi rumwe no gukorera imana dushyize hamwe dufite urukundo turi bamwe kugira ngo dusohoze umurimo w'iki umurimo w'imana rero ni byiza yuko twabasha gukorera imana dushikamye kugira ngo tutazakora iki tutazagwa mu moshi ga satani bikakora iki bikaba biraturangiranye noneho tugiye kuja tuvana kuri nimurodi ndabikora mu nabikoze mu ncamake nabikoze mu ncamake muri details ntabwo nimugoye yuko byagora ni mu ncamake ni hambure noneho hano tugiye kuja gukora ko hano kuri umunara wa Babeli havutsemo ibintu bikoze iki biremereye bari bo witaga na bafirimasoni bo kuba bari bafirimasoni bari bafirimasoni inkomoko yabo ni hehe kandi murodi ise ikitegereza cyabo ni nde ni murodi harama nabo bubakaga ni lazima ugomba gusangira se mikozi iki ihari kandi ikindi ibyo ni murodi yakoraga byose ibyo bakaba bitumbiwaho intego yabo ya bafirimasoni bashatse kubaka isi bakayikomeza bakayifata mu maboko bwabo kuko iyo murodi yarakoze iki yaje kigendera rero hari ibisigisigi byasigaye mu isi bikoze iki bifite iyo ndego bita abafurimasoni tukagira na n'ubupapa yakorera ngo tuba bwo kureba bari abantu bombi bafatanyije umuti muri sisitemu ibyo iri hasi usanga bafite aho bakoze iki aho bahuriye noneho bikomezamo umurimo gukomeza kuzamagura ikabashaka kuzamaguza umurimo w'imana hano bifite uwo bitaga Semiramisi uyu yari nyina wande yari nyina wande Semiramisi yari nyina wande bavuze ko se ise wa nyuma bavuze ko yari nde nyiramugabo wande wa semira minsi reka mugire ngo habaye amahano gahemereye reka tugire ngo habaye amahano gakoze iki gahemereye uri semira minsi ntabwo muri bibiliya avugwaho cyane urukumva ariko ikintu cyabaye mu isitori y'aba ngaba isi yamaze gupfa wa nimurodi uyu mugore arera nimurodi ari iki ari akana amaze gukora ngo badatakaza uriya bwami ziriya mbaraga zabo yongera mu mugabo wanjye aho umugabo wa nyina akuza mu mugabo wanjye yongera aba umugabo wa nyina ngo badatakaza iki ubwami bwabo ntabwo ni amahano gakoze iki ni amahano bwabaye ariko ni murodi yakuye atabyaranye na nyina n'iki n'umwana n'umwe mu byumvireza ni murodi yakuye atabyaranye na nyina n'umwana n'iki n'umwe aka gari amahano gakoze iki ni amahano ko bakoze ni amahano noneho nyuma yaho ikintu cyabaye mikino mu rukundo tugende buhoro buhoro ikintu cyabaye mikino noneho igihe cyo ni murodi yapfaga mwumve neza igihe cyo ni murodi yapfaga uriya mugore yafashe inda y'iki izuba ntariteraga inda bukagera buhoro buhoro uriya mugore yatewe inda n'iyindi bandi ya hehe yo mu ruhande niba ari umukozi niba ari hawuzigo niba ari ikindagongoza iki ntabwo mbizi amaze kumutera inda icyo gihe niba ufashe inda itagira ise kwari ukugukora iki kwari ukugutera amabuye kwari ukugukora bakagushenjagura
inshinga tembo mu nyiriko kwiti mwe kushinga mugura kuti njewe ndumwambiki ndumwamikazi none ko ndumwamikazi kona saminda nyarunaka jibanze gusobanura none ndabigenda ndabigenza gute none uyigira inama yo kuza arasha kwicara ku zuba urukumba yigira inama yo kuza arasha kwicara ku gi arasha kwicara ku zuba imirasire none uyi ari kora kamenyero none ni akuzinama ari akuzinama abaja bose n'abakozi bose kuko ari umwami yari umwamikazi urukumba yari umwamikazi abwira umwumve buhoro buhoro nabye ko nimurodi yatunze nyuma ageze aranafata afata akoze iki atagore umwana n'umwe nimurodi arapfa umugore aragamba uti umugabo wanjye yarapfuye yagiye mu zuba nimwe reraga burya ntabwo yapfuye yakoze iki yarimutse none mbonaniraga nawe mu mirasire y'izuba nibwo nagize ino na iki y'umugabo wanjye iyo mubonye n'icyo aramukazi wambaga ni kukomereka n'iki n'umugabo wanjye turi kuvugana yateye inda y'ibintu byose abantu bose bakumva bafite imana ikoze iki imana ishimwe rero imana yabo icyo gihe cyari kigirwamana ni ukuvuga yuko cyari yari kitamuzi mu rukundo yari inde yari itamuzi cyari kigirwamana abantu bose ku imana ikora iki imana ishimwe kuko uyu mugore yari asafashe n'ubusambanyi kandi ari umwamikazi mukuru kandi yari agomba kwicwa ariko agashyira uburyo bwose bw'uburiganya undi umugabo wanjye yakoze iki yateye inda ntabwo yavuze wamutse wa nimurodi ahubwo ni nimurodi wakoze iki wamuteye inda yagiye mu mirasire y'iki mu mirasire y'izuba bigeze ngo ahabwira umwana bamwita nde bamwita tamuzi bamaze kumwita tamuzi bigeze aho ngaho baravuga uti none uko bimeze kuri gahunda w'uno mwana kubera ari umwana w'izuba tugomba kuza turamusenga si byo gusenga izuba ni mpaka rwe ari ku cyumweru dimanshi buri muntu wese agomba gukora iki agomba gusenga tabuzi ikigirwamana cyabo cy'iki cy'izuba babishyira muri gahunda babikomezamo baza barakora iki baza barabikora kuko bategetswe n'iki bategetswe n'umwamikazi noneho bigeze aho ngaho uko babikomezagamo niko byakomezaga kwa fekitiki ibindi bibazo ariko mbere yo kujya dukomezemo reka dukore iki reka dukomeze dusomeka rusimuka n'igihano umusomero muri Yeremiya 44:19 ubwo kwari kugaba abagore babigizemo uruhare ibiro bitujyamo n'umugore abagore babigizemo iki uruhare abagore bamukuraga amaturo abagore bamugiriraga imitsima ndetse n'ibindi byose ni ibyo kunywa babisanzwe bamurariye kandi yarakoze iki yarakoze ishyano ngaho mutsomere Yeremiya nasema Yeremiya 44:19 nasi tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni yes na kumiminia sadaka za kinywaji tulimfazia mikate ndio ili kumwabudu na kumumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwepo uyu mugore rukundo uyu mugore yaturwaga amaturo ibyo kunywa bakamwosereza ariko noneho abagore baragambye ngo mbese ibi twabikoraga n'abagabo bacu batarimo hariho kwese mu mwaka hariho akabazo ni ukuvuga yuko abagabo nabo babaye iki indangazi icyo gihe abagabo basanga nabo bategetswe n'iki n'abagore niba umwamikazi yari umugore bivuze yuko ntabwo wari ukoze iki wari ufite ijambo urabona abagore mbese ibi twabimukoreraga abagabo bacu isomero y'imanuro umugabekazi wo mu ijoro nyabavu tukamusukira amaturo y'ibyo kunywa mbese twamuvugiraga imitsima tukamuramya tukamusukira amaturo y'ibyo kunywa abagabo bacu badahari
Rukumba, abagore bari basanzwe bari kubaza iki, bari basanzwe bari kubaza ikibazo. Babikoraga abagabo babo batahari, bivuze yuko icy'abagore bacu bagomba kuzakora cyose mu buzima bwacu, turi mu torero, nabwo hari muri community nabo mu rugo. Ukabona umugore wawe na mujya ari kujya gukora ibintu bidashobotse, ukumva yuko uri kurengere. Nyuma naje gufatwa mu cyapa zagamo, mbese nabikoraga umugabo wanjye atahari, naje kugamuka, mbese nabikoraga umugabo wanjye atahari, ibaga kumeriza leta ifata iki umugabo. Nango umugabo cikuru baze tukenje yuko aza mbikwiye, wane ngo hari umuntu wawe, none reka nawe tuvugira kingana n'icyo umugore wakoze iki. Bakoze bivuze yuko abo bantu bagomba kuba amaso mu kanisa, tukaba amaso mu rugo, kuko itorero riherahere mu rugo, tukaba amaso muri community bene wacu. Wabona umuntu ari gukora ibintu bidashobotse, akora mu bidashobotse, ukamuburira akakuzira ariko warakoze iki, waramajije kuvuga. Reka gukora iki, reka gutinya, utinge sini bivuga azakora nabi nangwa aranzira, we ntumubwire. Nyuma yaho arya azabona yuko wamukuye mucoba, ahubwo akagukunda kurusha n'uko yagukundaga. Rero uyu utamuzi yari umwana ngo w'izuba, yari umwana w'iki? W'izuba. Yabyawe nande na Semira Misi, umwana wande ngo ni Murode. So bivuze yuko uyu mugore yakoze ubusambanyi, yakoze ibintu bibi bidashobotse. Ikintu cyaha kiri icyo ari cyo nyine, mu kintu cyo ni Murode yari yarakoze iki? Yari yarakoze cyo gusuzugura Imana, baba bari mu bupagani. Ibi byose ni mu bupagani, bari bashaka gusibanganya umunsi w'Imana. Nono dusome hano muri Ezekiyeli ibice 8:13-18. Niyo twari kwigana. Ezekiyeli ibice 8:13-18. Kuva banari ku bagore, baracyari ku bagore, kuko nibo bitaga Pawulo mwamikazi, bari kumwitaho cyane, ariko baje gutera n'urusenge mu mugongo. Asigaye bari bahehe iburasirazuba, baramwitirwa mama. Baravuze ngo umurongo 14, maze anjyana ku rugi rw'irembo ry'inzu, anjyana ku rugi rw'irembo rw'inzu y'Uwiteka. Y'Uwiteka ryerekeye ikasikazi, nuko mbona abagore bicaye barogera Tamuzi. Abagore bicaye barogera Tamuzi, bari gusenga, bari kwikubita hasi, bari kwishishimura. Maze arambaza ati, mbese urabibonye wa mwana muntu we? Noneho abaza Ezekiyeli ariko urabibonye wa mwana muntu we? Uraza kubona ibindi bizira bikomeye biruta ibi? Uraza kubona ibindi bizira bikomeye biruta ibi? Nuko aranjyana angeza ku rugo rw'imbere ry'inzu y'Uwiteka, maze ndebye mbona ku irembo ry'urusengero rw'Uwiteka, hagati y'umuryango n'igicaniro, abantu bagera nko kuri 25 bateye imigongo ku rusengero rw'Uwiteka. Bateye imigongo urusengero rw'Uwiteka berekeye he? Bareba iburasirazuba. Bareba iburasirazuba. Kandi basenga izuba. Bari gusenga iki? Berekeye aho irasira. Berekeye aho irasira Tamuzi. Bari kwita kandi ikigirwamana cyabo cyo basengaga, aricyo basenga kuri stage ari yo sale worship. Maze arambaza ati, mbese ibyo urabibonye wa mwana w'umuntu we? Mbese ibyo urabibonye wa mwana w'umuntu we? Yabwirwaga Ezekiyeli. Ibyo bizira ari inzu ya Yuda bakorera aha biraboroheye? Ibyo bizira byaba inzu ya Yuda bakorera aha, mbese biraboroheye? Ntabwo bizaborohera kweli? Ntabwo bizatworohera? Kuko igihugu bacujujemo urugomo kandi bakomeza kundakaza. Igihugu bacujije mu rugomo kandi banakomeje no kundakaza, ndetse bakaneguriza izuba. Ndetse bakaneguriza iki? Izuba. Nicyo gituma nanjye nzabagirira uburakari. Ijisho ryanjye ntirizabareba neza,
kandi sinzabagirira ibambe kandi sinzabagirira ibambe nubwo bantu batakambira nubwo batakambira igihe cyararenze bashyize hejuru ntabwo nzabumva sinzigera nzumva nubwo batakambira kuko bateye umugongo bakora iki bakora ibisi bivuze yuko twe bana b'abantu uri kubona yuko aba abagore ibyo bakoze n'abagabo bari bakoze iki bari barimo abagabo babigizemo uruhare abagore babigizemo uruhare batera urusengero umugongo ahubwo bajya iburasirazuba batajya gusenga tamuzi ikigirwamana ari byo kiri ari byo zuba natwe tujye dufite ibigirwamana gacyo byose ibyo dusengaga dufite ibigirwamana kangahe byinshi byo dusenga iwacu mu mago hari ibintu byo dushinzeho amaso hari ibintu byo utaza kukanisa hano utari wabirangiza hari ibintu bikubuza gusoma bibiliya hari ibintu bikubuza gusoma ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi hari ibintu bikubuza kuba watekereza ku mana ibyo byose ni ibigirwamana byo dufite iwacu mu rugo kandi tukoze iki turi nabyo tukwiye kubyirinda kuko nitutabyirinda natwe tuzatusanga imana izakora iki ntabwo imana izatwumva bisaba rero kugira ngo twirinde ibigirwamana tutunge amaso yesu kirisito kuko ari we mugeni wacu ubasha kutuyobora akazatugeza aho dukwiriye kuja rero aba bantu bo muri iki gihe bakoze ibibi bakoze ibintu biribyo by'ubupagani baturukisha imana bayoboriza izuba ariko imana ibyarabibabajije igihe cy'ubwihoti ntabwo ngomba kugura iki ntabwo ngomba kubihanganira nawe muzaza kandasinda politiki zawe none mbese natwe bana b'abantu mu by'ukuri twifuze yuko imana tuzayitakambira ntitwumve nibyo ntibishoboka reka dukore ibintu bizatuma dutakambira imana igakora iki imana ikatwumva kuko dukoze ibintu bizatuma imana ikatwumva ni ukuvuga yuko ibyacu bizaba biri kujya hehe ibyacu bizaba biri kujya ahantu hari bisaba kugira ngo dukore ibintu tugashimisha imana kandi kugira ngo ushimishe imana hari akakuko dore yabaje nimugoroba yaganye mbese ko urukundo imana yadukunze twabakoresha gute kugira ngo urukundo rukore nawe urukundo rwumvikane nawe imana ibone yuko dufite urukundo ako kantu kabaje ni akantu keza harimo ubusobanuro bwinshi cyane buremereye rero bisaba kugira ngo tuze turakundana dukoresha urukundo rw'imana dukunze dute kubona yuko turenze imana cyangwa niba twarize twarakoze iki ubwenge bwacu tububare kuko ntabwo hari ibyo imana itabaraga imana icyo ishaka n'umutima wawe uko wari kose kuyikorera ukayikiranukira ukabana n'abandi neza ukirinda imvururu ukirinda buri kintu cyose cyabasha kukujyana mu bintu biri hatari rero kugira ngo dukomeze mu gahunda zacu kugira ngo wansomere ari no somo riraboneka hano rero somo turasubira inyuma hano gakeya ariko nshaka kugira ngo mundebere mu byo dukomezemo ikarisa ry'abandi banditse ryamaje kujya ahahenga buno rikoze iki riri ku manga gute riri ku manga gute nuko itorero ryivanze n'iki n'isi itorero ryivanze n'isi ibi bimwe biri kwinjira mu ki mu itorero aho abadivanise bafata igiti cya kirisimasi bakajya kugishyira hehe mu rusengero bakajya kugishyira mu magi iwabo ngo baraserebetinga kirisimasi kandi icyo giti cya kirisimasi cyari igiti cyane hari agati kuri ngo bajya gukoraga iki yagiraga ako gati ni kuvuga perezida ndetse n'igiti cya mbere cya kirisimasi icyo gihe baragikoreshaga urukundo icyo gihe baragikoreshaga kuko bagikoreshaga gute hano niho tugeze rero bavuga ko yesu yavutse tariki makumyabiri n'itanu z'ukwa cumi n'abiri umuco ni ukubeshya umunsi ko yesu yavutseho bibiriya ntibivuga ngo ko marayika gaburiyeli yabonekeye mariya ari mu kwa gatandatu mbese yesu yavukiye amezi atandatu ibyo ntibishoboka ntabwo yesu yavukiye amezi angahe amezi atandatu ahubwo uyu tamuzi wo mureba tamuzi yavutse tariki makumyabiri n'ingahe n'itanu z'ukwa cumi na kabiri uyu tamuzi noneho bajya kumuri perezida baravuga ngo tamuzi
rekabaze baragusenga buri mwaka baze bakora happy birthday izazi neza happy birthday mu kugaga zose iyo mihango yavuye hano noneho buri 25 z'ukwa 12 akaba baraza barasenga nde barizize kuri amasomo kuva mu mwaka wa 4 watamuze buri gihe cyose sande yari make guhama kuko bari bafite kiriya kigirwamana cyangwa cy'izuba noneho Christmas nayo irashingwa umura mwana yakoze iki yavuka gatanu amaje kuvuka yavuga ngo ni lazima buri mwaka kuzajya 25 rero ngo kujya bakora iki bara nizihiza biraza birakomeza buhoro buhoro none igihe cy'utamuzi atarari icyo gihe baricara baragamba none dukore gute hari iyo iroma abapapa ni kimwe n'abatazi baragamba ngo dukore gute reka guno umunsi tugushireho yuko ari umunsi gwande gwa Yesu Kristo ariko Yesu Kristo yakoze iki yavukiye noneho baravuga ngo Yesu Kristo yavuze tariki 25 z'ukwa 18 ariko inyuma cya Semuhanuka kubeshya abantu kubeshya isi hose ntabwo Yesu yigeze avuka tariki 25 z'ukwezi kwa 12 ahubwo ni tamuzi wavutse tariki 25 z'ukwezi kwa 18 igiti cya Christmas tree ni ikizira uyu santa ubavuga nawe ni ikizira ni ibintu by'ikuzimu ni ibintu byo tutagomba abadivandiste birambabazaga waje kubona ukabona umuntu w'umudivandiste ari mu Uganda sibyo umudivandiste ari mu Uganda uzi ko ni mwarimu ngo ni pasta ukabona yagiye ka Kampala yagiyewe magehene yatahari igiti cya Christmas tree yakijyanyimwe bimwe nagenda fata n'amafoto bagabika bonzi bonzi bahagararaga imbere bamwe n'abapasipayida n'amatagayidi bikambabaza ukavuga ndiga itoro ry'abadivandise itoro ry'abadivandise ririmo imigabane ingahe y'ibiri hariho divandise pagani hakaba niba divandise y'iki y'inkirisitu uko habayeho Roma pagani na kirisitu noneho kuvuga yuko abadivandise barimo adivandise ya kirisitu na adivandise y'iki ya pagani niriya pagani imipanguramoko irimo kwihererana imirimo iyo ari yo yose gahunda izo ari zo zose bareba ku isura y'umuntu ariko abadivandise bari kugenda ku murongo w'abakristo n'ibanguramoko gahunda zose bazijya kuri gahunda yo kumenya umuziki imana ishaka niba hari umuntu n'umwe wivaga muri politiki w'umudivandiste uwo muntu uwo byararangiye kare ashaka yakwihana mbese ataraga muti uwari na kunyenyera uwongeye kunyenyera mbere igihe cy'abazaba guhera y'imbabazi niba wivaga muri politiki ibibazo bibaga byinshi by'amoko umukristo uko agomba gukora ni ukuvuga uti dukora iki kugira ngo ibibazo bikore iki bishire ukaba uri cyo cyita intermediate umuntu uri hagati y'iki y'amoko hose ukabunga buri iki umutekano iyo ugize uruhande ubogamiramo uba kuri umukozi wa shetani uba kuri shetani ni ukuvuga yuko ibyo ukora byose biba ari ibiki biba ari ibizira umuntu twese turi ubwoko bw'imana twese turabana n'iki turabana n'imana yatansubire hano Christmas tree ni ikizira ntabwo gikwiye kujyana ari bose hera ntibyemerewe udusomere muri Yeremiya igice cy'umwe mirongo kwambere kugeza ku munani ari kuvuga ngo iki ari kuvuga ngo iki kugeza ku munani nimwumva ijambo ry'Uwiteka aho muhategera amatwi hari umuntu ugeze kugeza impaka mu kanisa ryacu rya Sinama ni igiti baje bakizana mu kanisa kandi hariho n'abandi banabizana turabazi igiti baje bakizana mu kanisa maze mwumve neza iri somo mwitonde muryumve neza mwitonde mukabona n'abantu bagenze ngo barize ntibyashaka iyo bigeni bo barigiye mu kigunda niyo barigiye hehe akavuga ngo igiti kize mu kanisa Bibiliya yayisomeye umuntu wize yayisomeye kugira ngo aze kubeshya komeza mu tangiro Yeremiya igice cy'umurongo wa kugeza ku munani nimwumve ijambo ry'Uwiteka ababwira
wanzu ya Israeli. Yes. Ukuniko uiteka bugati. Yes. Tumukiga ni migenzo ya wanyamahanga. Tumukiga ni migenzo ya wanyamahanga. Kandi muga tembe ubwoba n'ibimenyetso byo mu ijuru. Muga tembe ubwoba n'ibimenyetso byo mu ijuru n'uwo n'ibimenyetso byo mu ijuru muga tembe ubwoba. Kuko ibyo bitera abanyamahanga ubwoba. Bitera abanyamahanga ubwoba. Imigenzo yabo bantu. Yes. Ubusa. Imigenzo y'abantu ubusa. Kuko umuntu aca igiti. Umuntu aca igiti. Cyo mu ishyamba. Ariwo umurimo w'amaboko y'umubaji. Ariwo umurimo w'amaboko y'umubaji bakagira bakabigura mu makamo bakabigura he bakabikora n'abakabidikoreti. Komezamo. Akoresha intore zinanguye umupango. Babirimbisha ifeza n'izahabu bakabitaka. Bagateraho imisumari. Bagakubita imisumari ngo kitagire ingabo. Bakayishimangiza inyundo. Bagakubita n'inyundo ngo kibe sitoroyide. Kugira ngo bitajegaje katikagwa. Bimeze nk'igiti cy'umukindo kigororotse ntibivuga kigirwa amana. Bigomba guterurwa kuko bitabasha kwigenza ibyo bigirwa amana ibyo byabiheko. Ntimukabitinye. Kuko ari ntacyo bibasha gutwara. Ntacyo bizabasha gutwara n'utabikora. Ari ikibi, ari n'icyiza. Gatandatu. Ntawuhwanye nawe Uwiteka. Urakomeye. Kandi izina ryawe rikomeranye n'imbaraga. Ninde udakwiriye kukubaha mwami w'amahanga we bigukwiriye kuko banyabwenge bo mu mahanga yose no mu bwami bwabo bwose. Ntawuhwanye nawe. Munani. Ariko bose uko bangana bameze nk'inka bariya bantu biziza na Krisimasi na Krisimasi tree bakabizana n'umunsi yabo n'amakanzu mwiza. Kandi ni abapapa pe. Ibyigisho by'ibigirwamana ni ibiti gusa. Abantu bavuga Krisimasi tree n'abandi mwumvishije ibisomo muri shyano mu mutwe wanyu. Hano bigeze kuzaranga mipaka na pasera za muti no problem ne ni somo ngo ngo kuzaranga muti je we kuzi ato je vidi hano muri ni ya kale no sisi vidi ya no pete ni sana ndari muti tisha kwanga ni ndiko kwenye ndiyo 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 mukene byo gukora iki muri bya ubuzima ngo nzabonera gusaba cyo gitondo nzaba guto ubwo rero ngo nanjye ngo none no duhere kuri simira kinse ubuka bya etamzi sande igahabwa icyubahiro igatukigirwa mana abantu bose bakiga kuri sande isabati gasibangana bikorwanyije n'umuntu none bikagera kwa ino tariki iyo turimo nk'icyo gihe cyawe no kugeza mu gihe kizakorekeye mu gihe kizaza ni ukumva mutega amatwi bino ni ibintu biri sitepu bayi sitepu biri mikisi isabato n'icyumweru icyumweru cyakozwe kigirwamana gikorwa umunsi wo gusengwa iyo byahereye kera mu binyejana bitangira isi sukuba ngo bihereye muno isabato yaremanywe n'iki minsi ibyo byahereye byiyo muri abo bantu abantu babiza bije kugira ngo bapapa bije kugera n'abandi bajya barabikomeza ariko bafite abakoze iki naho babikuye muri abo mateka. Noneho biraza ko kubonaga abasukaga peteroli bahitaga parakinira mu ave iyo ugasutse ari akazi kari kuranda guca kari kuranda guca guhera iki gihe muri binyejana bya kera
yaje bikuranga vuba kwa nimirodi biza bikuranga buhoro buhoro bigezeho kugera ku nyamaswa ya mahembe 10 yavuyemo agahembe kamwe gafite amagambo yo gutuka Imana gafite ubushobozi gafite isi mu maboko igomba kuzajya kuri ibintu byose hano ku isi noneho iyi nkoni ishaka gukora final ishaka nishaka gukora igitsindira iby'abandi bakoze iki iby'abandi bananiwe ariko inyuma yaho hari umuntu uzajya imbere akabwira ko kazaturuka mu kirere uko kari kuza muri ubu buhoro karamanuka kaze gakubita kuri bwa bwami bwa nyuma ariyo ya nyamaswa ya kane bwa bwami buvanga mbanze ibumba n'icyuma byose bibe bishenjagurike birangi ako kabuye niko kazakoza kazari bijonja buri gihe mutume muri Daniyeli 9:19 kugeza kuri 28 tube kwari kuvanga Wadani kuri isaha tabicumwe. Nabi ya mwanga tunjira kugira kuri 28. Ama yari kuri iko. Yari kuri. Kije mutuna ni nani? Ni mwanole mwa boko soma mchama kera hamba kwa dani. Mutega mati. Shumi chenda hapuse kwa? Muteku jinzara ni saa sita. Muteku jinzara ni saa sita. Mimba wazimu wazo kwa nikishi ya mwanole. Yes. Tera ko nifuza kumenya amashira kinyoma y'ibyinya maswa ya kane itasaga n'izindi zose. Mhm. Yite y'ubwoba cyane. Mhm. Bitavugwa. Bitavugwa iyo maswa ite ubwoba cyane bitavugwa. Ni maswa ya kane. Ifite imikaka y'ibyuma. Imikaka y'ibyuma. Niza zimiringa. Niza zimiringa. Ariyo ya chocho meranga ibintu ikabimenagura ya chocho meranga ibintu ikabimenagura cyose ibisigaye ikabisiribangisha amashanja yayo kandi nifuza kumenya njaga iby'amahembe 10 yes yari ku mutwe wayo yes n'ibindi hembe ryameze ata n'ibigi n'ibindi hembe ryameze Yes. Atatu asanzwe akarambura imbere yacu. Atatu asanzwe akora iki bantu b'Imana. Atatu asanzwe nayo kozi. Ariryo rya hembe ryari rifite amaso n'akantu bakavuga ibikomeye. Ariryo rya hembe amaso n'iki? Ryarushaga ayandi gukomera. Yarushaga ayandi gukora iki? Maze mbona iryo hembe rirwanye abera agenda kubonesha. Kugeza aho umukuru nyibihe byose yaraziye agatsindishiriza rero bisumba byose igihe kirasohora abera bahabwa igihe kirasohora abera bahabwa iki ubwami maze wa wundi arambwira ati maze wa arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasanzwe n'ubundi bwami bwose kandi buzaba budasanzwe n'ubundi bwami Chonchomera isi yose mu isi banye muzaketere cyose mu isi banye wimenagure wimenagure kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami azakomokamo abami 10 yes hanyuma yayo hanyuma yabo hazaza undi mwana ariko we ntaza asa n'abo ba mbere kagahembe gato gafite amasanga n'umuntu gafite gafite amagambo y'Imana kandi azanesha abami batatu azanesha abami n'abandi n'abastrogoth niuzaba ibyongo mesumba byose bizabuye ku ngombe mesumba byose kandi azarenganya rero isumba byose ni wowe muzarenganya rero isumba byose ngo bazi saba tono kwizera azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko azigira inama zo guhindura n'amategeko sandero kandi bizerekezwa mu maboko ye kandi bizerekezwa mu byose bizategekwa mu maboko ye aho igihe n'ibihe n'ibice cy'igihe bizashinga kabisa kugeza aho igihe n'ibihe n'ibice cy'igihe bizakora iki hanyuma urubanza rushingwa hanyuma urubanza rushingwa bazamunyaga ubutware ngo bagumareho bazamunyaga ubutware ngo bagumareho urimbuka kugeza ku mperuka urimbuka kugeza ku mperuka maze ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami bwose buri ku isi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera n'isumba byose
ubwami bwayo ni ubwami buzahoraho iteka ryose kandi ubutware bwose buzaje wikorera buyumvire amen ayo magambo agarukiye ariko njyewe ubwanjye nanyine ibyo nategereje bimpa kugarika umutima cyane bituma mu maso hanjye hahinduka ukundi ariko nika iryo jambo umutima wanjye urakoze cyane mani kumwigisha mwumvishe amagambo akomeye irayo maso ni amaso ikomeye mwakara agahita izabiri ku exercise ngo ubwiza biri gukora abantu benshi bazabona yuko imana nta mbaraga ifite imana kidashoboye ariko nyuma yaho bazaba yihishe y'ikintu irayo maso izaneshwa izasirirwa ngo nayo izamera ngo bakavuga tukazamuka kabo n'umusozi ku isi hose irangire hanyuma yaho ubwami bw'imana nibwo buzaba hiki iteka ryose rero mwabantu murakoze cyane murakoze kwihangana imana mwe ibahe umugisha tuzongera tubone mu kindi gihembwe ibikije isabato nziza.